abantu benshi basigaye bita kuri icyo kintu. Watangira kumubwira ubutumwa bwiza ndetse na system y'isi niko isigaye igenda, watangira kugira ikintu mumenyesha akavuga ngo mind yours, reba ibyawe, cungana n'ibyawe, byandi ntabwo bikureba. Kandi nyamara iyo umuntu inama yo kugira ngo yongere yigenzure, ntago ari uko umwanga, ahubwo ubugira ngo urebe ko byibura yasuzuma inzira ze, akareba icyo kuri ko n'undi cyo kuri, ntago ari ukimuha, ahubwo n'umwami Yesu ugitanga, ushaka ko atajyana umwe warembuka. Ntago nigeze mbona umuntu n'umwe wireguza ko atarabizi wenda ngabe yakoze icyaha gikwiriye kumuhanisha cyangwa gikwiriye kumwicisha. Ntago ndabona umuntu wavuze ngo ntago narinzi ko ikintu nakoze ari icyaha, ngo byibura bituma urukiko rumubabarira, rumukorera igihano. Ntago nigeze mbibona, kubera ko nubwo batabitubwira inshuro nyinshi mu buzima bwacu busanzwe, ariko nyamara kumenya amategeko bisa nkaho ari inshingano, ntabwo ari amahitamo y'umuntu. Kumenya ko kwiba ari ikibazo ntabwo ari ibintu ngomba kwigishwa kugira ngo mbimenye, ahubwo niba itegeko rizampana hatitaye ko nari mbizi cyangwa ntari mbizi. Turabashimiye inshuti z'umwami wacu Yesu mudukurikiranye kuri chaîne yacu Inyubako y'Agakiza. Tunejejwe rero no kugaruka kongera kubana namwe. Imana ibaho umugisha uko mutanze umwanya wanyu kugira ngo twongere tuganire ku byanditswe byera byahumetswe n'Imana, bigira umumaro wo kutwigisha, kuduhugura, kuduhanira gukiranuka, kugira ngo umuntu Imana aba afite ibimukwiriye byose. Reka rero tutarajya kura tubanze dusenge kugira ngo uyu mwanya tugiye kubamo twinginga Imana kugira ngo ibane natwe kandi dusobanurire ibiruta ibyo umuntu ashobora kubwira undi, kuko tuzi neza ko mu by'Imana hari ibintu bitangwa n'Imana gusa umuntu atabasha guhundi. Yesu aduhana umugisha. Turagushimiye mwami Yesu kuko uduhaye umwanya wo kuganira ku byanditswe byera. Uyu munsi tugeze ku gice kidusaba ko wowe ubwawe uvugana n'imitima yacu. Niyo mpamvu tukwinginga kugira ngo aho umuntu habure, ahubwo ahawe haboneke, wowe uganiriza imitima yacu, ukaganiriza umutima buri umwe. Ngangwe niwe kumwe natwe mu izina rya Yesu, amen. Tuguhaye ikaze rero nanone, duherukana tuvugana ku gice cy'inyubako y'Agakiza cyerekeranye n'igitekerezo cyo kubaka. Ubushize twababwiye ko tuzaganira ku byerekeranye noneho no gusiza ikibanza cy'inyubako y'Agakiza. Twakoze ibishushanyo mbonera, twaganiriye ku buryo igishushanyo mbonera cy'inyubako y'Agakiza giteye, tuganira uburyo inyota yo kumenya ari imyiteguro yo gutangira kubaka ku ruhande rw'inyubako y'Agakiza. Ubu ngubu tugiye gutangira gusiza ikibanza cy'inyubako y'Agakiza. Igice tuzakiganira nacyo mu buryo bwihuta, mu byigisho byihuta nabyo. Igituma nzajya nihuta, nakunze kubibabwira, nzajya nihuta gutya mu mashusho, nzajya nihuta gutya muri audio, ariko ushaka ibisobanuro byimbitse dufite umugisha. Nyakunda kubabwira ko ari umugisha ko dufite igitabo aho dufite ibyigisho birambuye cyangwa se ibiganiro birambuye, kandi ushobora no kugira icyifuzo cyo gusobanukirwa biruseho, kumenya amakuru aruseho ku byerekeranye n'inyigisho dutanga, ukaba waduhamagara. Nabyo n'ubundi buryo bwiza buhari. Rero Imana iduhana umugisha. Tudatinze reka dutangire ku byerekeranye no gusiza ikibanza. Ubundi gusiza, mbanze mbibwire mu buryo bw'abubatsi, gusiza ni ugutegura, ni ugukura ibintu bibangamye mu kibanza cyawe kugira ngo ubashe kuhabona ahantu heza hatereye ushobora gutereka inzu. Wenda ushobora gushaka kubaka ahantu hari ishyamba, hari urutare se, hari ibishyitsi se, cyangwa se indi miterere mibi, bigasaba ko kura mu nzira ibyo bintu byose bibangamye kugira ngo ubashe kubaka ahantu. Kimwe nuko ushobora gushaka kubaka ahantu ukajya kubaka hari ibindi bikorwa remezo, bigasaba ko usenya bya bindi kugira ngo ukore nyine clearing, utunganye ahantu ugiye gusiza. Ikindi kintu cya kabiri kiba mu gusiza, habamo gushaka fondation, gushaka ubutaka bwiza butereye ushobora guterekaho urufatiro rwawe, kuko buriya ntabwo urufatiro umuntu apfa kurutereka aho abonye hose, kuko n'imiterere y'urufatiro nayo ishingira ku butaka ufite bw'aho hantu. Niyo mpamvu rero habaho gusiza
iyo umuntu asiza inshuro nyinshi aba ashaka ubutaka bwiza bwo kuzaterekaho urufatiro, ubutaka bukomeye. Umwami Yesu yigeze kubivuga abigereranije n'abantu babiri bubatse inzu, umwe akayubaka ku rutare undi akayubaka ku musenyi. Urumva inzu yatangiranye na fondasiyo n'urufatiro, ariko nyamara urwo rufatiro rwari ruteretswe ahantu, rumwe rwari mu mucanga, umusenyi, urundi ruteretse ku rutare. Ni ukuvuga ngo rero umwiteguro Yesu abitangira kuvuga kuri iyo nkuru, wenda kugira ngo urusheho kubyumva tujye kwinjira mu nyubako y'agakiza, ni mu Matayo igice cya 7. Ntabwo ndi butinde cyane njya muri iyo nkuru ko abantu benshi barayizi, ariko yafashe izina ry'uwo muntu wubatse inzu ye ku rutare amwita umunyabwenge. Umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Ni gutyo yaratangiye kubigereranya, kuko yaramaze kuvuga aya magambo yo muri Matayo igice cya 5, igice cya 6, igice cya 7, agenda atanga ibyigisho bitandukanye, avuga abahirwa bari bo, agenda atanga impuguro ku bigishwa bamwumvaga muri icyo gihe. Ariko arangije aravuga ngo umuntu wese wumva ayo magambo akayitondera azaba nk'umunyabwenge, cyangwa se azaba ameze nk'umunyabwenge wubatse inzu ye ku rutare. Ni ukuvuga ngo umuntu wumva ayo magambo akayitondera cyangwa se akayakomeza, Yesu yamugereranyije n'umunyabwenge ariko washyize inzu ye ku rufatiro ruzima. Arangije asobanura ko nyuma yo kubaka iyo nzu, imiraba, imivu n'ibindi bitandukanye, ntabwo nabirondora byose kuko ibiza muri iyi si by'idasakaye ni byinshi. Hari umuyaga, hari imivu, hari imvura nyinshi, ariko nyamara ibi byose biguye byikubise kuri iyo nzu ngo ntiyagira ikiba, kubera ko yari ifite urufatiro ruzima. N'indi nzu nayo ngenzi yayo igiye kubakwa, Yesu asobanura ko iyo nzu nayo yubatswe ariko igira ikibazo cy'uko yari iteretswe ku butaka bworoshye, ku butaka budashinga, bituma iyo nzu bya bindi byituye kuri yindi ubwo yo byayegwagaho, kugwa kwayo kwabaye kunini cyane. Birashoboka ko izi nzu zari zubatse mu buryo busa, ariko zari zifite itandukaniro ry'uko imiterere y'ubutaka bwazo yari imeze, imiterere y'ikibanza yari imeze. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Bino bintu rero ni ikintu cy'ingenzi, kuko mu nyubako y'agakiza ikibanza cyaho no kumenya ni ugusiza ku nyubako y'agakiza. Ni ukuvuga ngo ikibanza cyacu mu nyubako y'agakiza cyitwa kumenya. Inzu yacu iteretse mu bumenyi. Ubumenyi ni bwinshi, ariko ntago ninjira aho ngaho uyu munsi. Ndashaka gusobanura gusa impamvu inyubako yacu igomba guterekwa mu bumenyi, kuko Yesu nawe uwo muntu wateretse inzu ye ku rutare yamwise umunyabwenge. Donc ni umuntu wari uzi neza ahantu agomba gutereka inzu ye, kuko uyu muntu ibyo byose yari abizi ko nta kizabuza imvura kugwa, nta kizabuza umuyaga guhuha, nta kizabuza ibishyitsi kuza, nta kizabuza imivu gutemba, kuko yari abizi nyine. Uko kumenya gutuma yubaka inzu ye, arangije ayishyira ku rutare, bya bindi byose bije ntibyabasha kugira icyo bimutwara. Ni ukuvuga ngo dusubiye inyuma gato, kumenya ni ikintu gikomeye cyane, kuko iyo umuntu atamenye aho atereka inzu ye, ashobora gutakaza, gukoresha ubushobozi bwinshi yubaka ibice byo hejuru, ariko yaba ateretse inzu mu kibanza kibi bikamupfira ubusa. Niyo mpamvu ukunda kumva tugira ahantu hamwe bakahita mu bishanga, ahandi bakahita mu manegeka, ahandi bakahita amazina atandukanye bitewe n'imiterere mibi y'ubutaka. Ni ukuvuga ngo ntatinze kuri iyo miterere wenda ivugwa n'abashinzwe imyubakire, ariko tuzi neza ko ushobora kubaka ibintu binini, ushaka kubaka ibintu byinshi, ugatanga ubushobozi bwinshi, ariko waba wubatse ahantu habi, yanze ikazagupfira ubusa. Imana itugirire neza. Ni ukuvuga ngo rero ndimo ndagukangura cyane kugira ngo wite cyane ku kibanza. Ikibanza cyacu mu gakiza kigomba kuba giteretse ku bumenyi, ariko ubumenyi bw'ukuri, ntabwo ari buri bumenyi bwose, kubera ko kumenya Imana ho ni ikindi kintu tuzaganira mu buryo bwimbitse. Imana itugire neza. Rero mu gusiza tuba turimo turashaka ubutaka nyabwo, ubutaka bukomeye, ubutaka bukwiriye bwo guterekaho urufatiro rwacu. Imana yacu dufashe kandi Imana itugire neza. Buriya ushobora kwibaza ibintu byinshi, wibaza ngo mbese kubera iki Prosper yafashe inyubako y'agakiza akayubaka ku bumenyi mu kibanza cyitwa kumenya. Yari ashingiye ku cyari impamvu nyinshi, nkuko nari mbibabwiye muri Matayo mu gice cya 7. Umwami Yesu avuga ko umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare,
donc uwo muntu uzi ubwenge yubatse inzu ye ku rutare, buriya n'umuswa nawe abasha kubaka inzu ye akayubaka pe bikamukundira. Ariko iyo yibeshye ikintu cy'ibanze cyo kutamenya ahantu yubatse inzu ye bimubera bibi. Reka mba akagero gato ku bantu basoma cyangwa basomye agatabo k'umugenzi kanditswe n'urya mugabo Yohana Bunyani, arimo yandika mu gatabo ke hari ahantu yageze avuga ku mugabo witwa Ntabwenge. Umwami Yesu yatubwiye umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare, atubwira n'umuswa wubatse inzu ye ku musenyi. Nyabwenge rero we uwo nguwo yari umugenzi wari warubatse ibintu byinshi. Aganira na Mukristo ndetse na Byiringiro mugenzi we barimo baganira, yababwiye ko hari ibintu yubatse, yubahiriza gahunda z'itorero abamo, yubahiriza gahunda z'idini abamo, yishyura imyenda aba yimwishyuje, ari inyangamugayo muri sosiyete, agerageza kwitwararika, yababwiye impamvu nyinshi zituma yumva yibwira ko azakirwa hanyuma. Amaze kubaha izo mpamvu kandi zafatikaga, baramubaza ngo mbese byibura wanyuze ku musaraba? Abwira ati no, ntabwo nigeze nyura ku musaraba kubera ko ntekereza ko atari ngombwa. Abantu benshi b'iwacu banyura muri inzira mwabonye nyuramo, yari yinjiye mu nzira y'ubusamo, inzira y'ikigorogoro, yavaga mu mujyi w'iwabo witwaga, nibwira ko ari Nyirandabizi, niyo atari ndabimenyereye, ni hafi aho ngaho nyine, wari umujyi yinjirira mu nzira, avuga ati ibihumbi byinshi by'iwacu byinjiriye muri iyi nzira kandi nzi neza ko babonye ihirwe ku iherezo. Akamubwira ati ariko uzahura n'akaga nuramuka udasubiye inyuma ngo ugende. Niba utaranyuze ku irembo rirasukirwaho ngo ube waranyuze ku musaraba, bizakugora rwose kwinjira muri iryo rembo. Ariko Ntabwenge yavuga ati ariko ibyo ngiye bashishikajeho iki? Mwarebye ibyanyu. Abantu benshi basigaye bita kuri icyo kintu. Watangira kumubwira ubutumwa bwiza, ndetse na system y'isi niko isigaye igenda. Watangira kugira ikintu mumenyesha akavuga ngo mind yours, reba ibyawe, cungana n'ibyawe, byabandi ntabwo bikureba. Kandi nyamara iyo umuntu inama yo kugira ngo yongere yigenzure, ntabwo ari uko umwanga, ahubwo ubugira ngo urebe ko byibura yasuzuma inzira ze, akareba icyo kuri ko n'undi cyo kuri ntabwo ari ukimuha, ahubwo n'Umwami Yesu ugitanga, ushaka ko atajyana umwe warembuka. Imana itugiriye neza. Ntabwenge rero yakomeje kwanga inama. Ikintu nshaka kuvugamo gato kuri Ntabwenge ni uko kubera ko ikosa ryakozwe mu gusiza, ikosa ryakorewe mu bumenyi, ryakorewe mu kutamenya, Ntabwenge byaramugoye cyane gusenya ibyo yubatse kugira ngo asubire inyuma, kuko iryo rembo ryari kure cyane y'iwabo, niko yabyivugiye. Iryo rembo rirasukirwaho ryari riri kure cyane y'iwabo, bituma bimugora kuba yasenya ibyo yubatse agasubira inyuma akajya gutangirira inzira ku irembo rirasukirwaho. Byatumye rero ubwo byamugoye, ubwo byamuvunnye, ntiyabasha gufata icyemezo cyari gikwiriye. Imana itugirire neza. Bituma agundira ibyo yari afite. Amaze kubigundira rero, yageze imbere, yageze ku irembo amuzugana ubwo atanga ka mbere, arangije atangira kubaza icyo ari cyo. Asanga ntiyigeze amenya urwo rwandiko. Kubera iki? Hari ikintu yirengagije kiba mu itangira, aricyo kintu cyitwa kumenya. Ntabwenge yabuze ubwo bwenge nyine, yabuze kumenya, yamuze ubumenyi bukwiriye bwo kumubashisha kuba yanyura ku irembo ritegetswe kugira ngo abashe kwinjira. Imana itugire neza. Ageze ku irembo, bamubaje urwandiko rubuze, bamuboha amaguru, bamuboha amaboko, bamujugunya hanze. Aho niho bazarira bakayakenyera amenyo, kubera ko avuga ngo mwami atari bazabona ubwami bw'Imana cyetse abantu bakora ibyo Data wo mu ijuru ashaka. Muri icyo cya 7 cya Matayo ku murongo wa 21 twasomaga y'umunyabwenge yubatse inzu ye ku rutare, undi akayubaka ku musenyi. Umwami Yesu mu magambo yasoresheje ijambo mvuze ririmo, kubera ko umuntu ashobora kuvunika cyane atanga imbaraga nyinshi, ariko yakwigira imbere ataba yaramenye icy'ingenzi yari akwiriye gukora, ugasanga imirimo yibaye impfabusa. Ubumenyi ni ikintu kibanze gikwiriye kuboneka mu itangira. Tuze gucukana agace kacu gakurikiraho. Umwami Yesu abane nawe. Nshuti yo kumva n'umwami wacu Yesu Kristo, turagarutse nk'uko twabibabwiraga tuvuga ku mugabo Ntabwenge, uburyo yisanze yarakoze ikosa ry'ingenzi mu itangira. Yibagiwe ikintu cy'ingenzi mu itangira, yakoze ikosa atagombaga kurikora, bituma kubasha gusenya ibyo yubatse bimubera ikibazo, kuko yasanze irembo ryo kurasukiramo riba kure cyane y'iwabo. Ni ukuvuga ngo yasanze yarakoze ikosa mu kibanza, arangije arubaka, ageze imbere asanga ibyo yubatse mu kibanza harimo ikibazo, gusubira inyuma biramunanira. Kuko nababwiye ngo nta kintu ushobora gukora ngo ukosore ikosa riri mu kibanza, ntacyo.
niba warubatse inzu wamara kubaka ugasanga munsi yayo hari amazi utari wabitekereje, niba warubatse wamara kubaka inzu maze kwizuza ugasanga ubutaka ni bubi, nta kundi kuntu bigenda. Dufite igitegerezo by'inzu nyinshi zagiye zisenkwa kubera ko zubatswe mu butaka bubi, ba nyirazo batari babibonye cyangwa se aba engineer batarabyitaho mu gihe bakoraga soil test, igihe bagenzuraga imiterere y'ubutaka bw'aho hantu. Ariko ntabwo ndi butinde cyane ku mateka ya nta bwenge, kuko nifuza gusobanura impamvu kumenya ari ikintu cy'ingenzi mu nyubako y'agakiza, kubera ko gato ntago ndi butinde we namba none ahangaha muri kino cyashyo kibanza kubyerekeranye no kumenya. Sindi bubabwire ngo mbese nukumenya iki, ariko reka mbabwireho gatoya. Umunsi umwe umwami Imana yigeze avugira mu kanwa k'umuhanuzi Hosea mu gice cya 4 ku murongo wa 6, abwira aburira ubwoko bwe. Hosea avuga ngo ubwoko bwanjye burimbuwe buzize kutagira ubwenge. Arakomeza aravuga ngo ubwo ubuze ubwenge nanjye nzakureka, ubwo wibagiye amategeko yanjye nanjye nzibagirwa abana bawe. Gato hari igihe abantu bajya bakunda gukomanta cyangwa gusobanura kuri iyi mvugo, ukumva aravuze ngo nubura ubwenge Imana izakureka. Wenda ubwo bwenge avuga ukagira ngo ni ubwenge bwo kwirwanaho, ni ubwenge bwo kwishakira ibisubizo, cyangwa se ukagira ngo wenda ni ubwenge bw'iki gihe, ubwenge bwa none, ubwenge bw'ubucakura, ubwenge bwo kumenya kunyereza ibitari ibyawe n'ibindi. Ariko ntabwo ari iby'Imana yavugaga. Ubwenge umuntu ashobora kubura bugatuma Imana ikureka ntabwo ari ubwenge twiga mu mashuri bw'ubumenyi busanzwe, oya. Ahubwo hose yabisobanuye neza, abwirijwe n'umwuka w'Uwiteka ubwo yahanuraga. Aravuga ngo ubwo wibagiwe, ubwo wirengagije amategeko yanjye nanjye nzibagirwa abana bawe. Ni ukuvuga ngo buriya kumenya ubushake bw'Imana ni ikintu cy'ingenzi. Kumenya ibyo Imana ishaka kuri wowe nicyo kintu, nibwo bwenge. Kumenya ubushake bw'Imana kuri wowe nibwo bumenyi bw'ibanze umuntu adakwiriye guhusha. Reka mbahe akagero gatoya. Njya nkunda gukurikirana imanza mu nkiko zitandukanye zino mu isi, ariko ntabwo nigeze mbona umuntu n'umwe wireguza ko atarabizi wenda ngaba yakoze icyaha gikwiriye kumuhanisha cyangwa gikwiriye kumwicisha. Ntabwo ndabona umuntu wavuze ngo ntabwo narinzi ko ikintu nakoze ari icyaha, ngo byibura bituma urukiko rumubabarira, rumukorera igihano. Ntabwo nigeze mbibona, kubera ko nubwo batabitubwira inshuro nyinshi mu buzima bwacu busanzwe, ariko nyamara kumenya amategeko bisa nk'aho ari inshingano, ntabwo ari amahitamo y'umuntu. Kumenya ko kwiba ari ikibazo ntabwo ari ibintu ngomba kwigishwa kugira ngo mbimenye, ahubwo niba itegeko rizampana hatitaye ko nari mbizi cyangwa ntari mbizi. Donc kumenya itegeko ni inshingano, si amahitamo y'umuntu. Ntabwo nzavuga ngo runaka ngo namwishe ariko ntari nzi ko kwica ari ikibazo. Ibyo ntabwo bizatuma rwose urukiko rusparinga igihano, rurunguriraho igihano ngo kubera ko ntari mbizi. Urumva rero kutamenya amategeko, ushaka kutamenya izina rya perezida w'igihugu uyoboye ntagire ikintu bagutwara, ariko kutamenya ibyo ashaka, kutamenya imigambi, kutamenya ubushake bwe, kutamenya amakosa ushaka gukora amubangamira, ibyo ngibyo ni icyaha kitakuriraho igihano. Wabikora ubizi, wabikora utabizi, ntabwo byakuraho igihano, kubera ko amategeko y'Imana yo ari enclave, yanditse mu mitima yacu, kuko ahura n'umutima nama wacu uduhana, utubwira ko iki ngiki ari ikosa cyangwa se kino atari ikosa. Rero ntabwo ndi butinde muri ibyo ngibyo gutya mwitangira, ahubwo ndashaka kwivugira ku bumenyi. Kutamenya ni ikibazo gikomeye cyane, kuko bishobora gutuma ugwa mu mutego utaruzi ko ari umutego, wibwira ko uzahirwa, wibwira ko nugera imbere bizaba byiza, ariko wagera imbere ugasanga ni akaga, wagera imbere ugasanga ni amarira, kandi wari uzi ko bizakubera byiza, kuko uba ufite ubumenyi butari bwo. Niyo mpamvu mwitangira by'inyubako y'agakiza, nyuma ya nyota yo kumenya, nyuma ya nyota yo kumenya icyo wakora, ukeneye kugira ubumenyi kandi bw'ingenzi, ubumenyi nyakuri, ubumenyi bushingiye ku kuri k'umugambi w'Imana kuri wowe, atari ukuri kw'ibyo abantu bakubwira, ahubwo kuri kw'ibyo Imana ishaka kuri wowe. Ibyo bintu kubimenya biroroshye, kuko habonetse umuhuza uduhuza n'Imana, ari we Yesu Kristo umwami wacu. Sindi butinde cyane muri ibyo, ahubwo ndakomeza nshaka kugusobanurira impamvu kumenya ari ikintu cy'ingenzi. Ndaguha akagero gatoya uyu munsi k'umugani. Umugani ni mu gice cya 17 cya Ezekiel. Ndaza kuza gusoma ku murongo wa 7 honyine. Umugani ndakubwira mu magambo avunaguye. Hari n'ikindi gisiga kinini
gifite amababa manini n'amoya menshi, nuko umuzabibu ukirandiraho imizi yawo kandi ukerekezaho amashami yawo uri mu mayogi yaho watewe kugira ngo kiwuvomerere. Watewe mu butaka bwiza hafi y'amazi menshi kugira ngo umere amashami kandi were imbuto uwo umuzabibu mwiza. Uvuga uti uko niko umwami Uwiteka avuga ngo mbese uzatoha ntikizarandura imizi yawo se kikawushikuzaho imbuto kugira ngo wume ibibabi bitoshye byose birabe. Imana itugire neza. Ndavuga ku mugani gato w'ibisiga bibiri, ni umugani Ezekiel yabwiwe guhanura yerekeje ku bwoko bwa Isiraheli. harimo ibice bibiri, bamwe biringira umwami wa Babuloni abandi biringira umwami wa Egiputa, ariko ntago ndi butinde cyane kuri iyo ngingo kubera ko mfite umugisha wuko niba koko ufite inyota nawe uzafata umwanya ugasoma, kandi ndabikwifuriza rwose kugira ngo umenye ibintu iyo biva naho bijya. Uwo mwami Yesu rero yabwiye Ezekiel guca uyu mugani, ariko ni umugani wanyigishije cyane ku kintu cyerekeranye no kumenya ikintu cy'ibanze mu itangira. Mbere yo kuvuga ko ugiye kubaka ibintu byinshi ukeneye kugenzura ahantu wubatse niba koko ariho. Ni ukuvuga ngo umwami Imana yageranyije ubwoko bwa Isiraheli uburyo bwari bwiringiye umwami wa Egiputa, arangije abagereranya n'umuzabibu, umuzabibu watewe mu mayogi meza ugaterwa iruhande rw'amazi, ariko ugashora imizi ukaranda n'amababa mu mayogi yawo birumvikana, ariko ukayarandira ku gisiga kinini gifite amababa manini n'imoya menshi. Umuzabibu ni igiti cyera na agati gatoya karanda nko kuri ibishyimbo by'imishingiriro bigrempa bizamuka ku mishingiriro yabyo. N'umuzabibu nawo niko uteye, iyo bayiteye mu mayogi yayo bisaba ko bayishingirira. Rero urazamuka imizi yawo uyishorera ku majanja y'ikiguruka, igisiga kinini cy'amababa menshi n'amoya menshi. Amashami yawo uyarandira hejuru y'amababa ya cya gisiga, urangije urera, urangije ugira imbuto, urangije ugira amashami meza y'ibitonobe. Ariko umwami Imana yarangije avuga ngo ariko se ndagira ngo mbarize ubwo bwoko bwa Isiraheli, ubambarize utari ko se uwo muzabibu uzera. Njye nashaka gutinda cyane kuri uyu mugani, ntabwo ndi buze kubwira ibyari byabaye kuko ndabizi neza ko uzasoma ukamenya icyari cyabaye. Umwami Imana bagereranya n'uyu muzabibu warandiye ku gisiga. Umwami Imana agereranya bino bintu yabajije ngo mbese uyu muzabibu uzatoha. Nawe nyine ibaze, wenda dufata urugero ku bishyimbo tuzi hano iwacu mu Rwanda kuko imizabibu idakunda kuboneka ku bantu benshi. Ibaze igishyimbo cy'igishingiriro cyatewe kimaze guterwa, mu gihe kirimo gishaka kuranda kigenda kirandira ku gisiga kigihagaze iruhande. Kiraranda kizengurutsaho amashami yacyo, kizengurutsaho amababi yacyo, kirazengurutsa, cyanje kirera, cyanje cyera imbuto kigira gute. Nawe ibaze bino bintu umwami Imana niko yarabagereranyije. Ni ukuvuga ngo ikibazo gihari ni iki ngiki, mbese uyu muzabibu ujya kwera wabanje gutekereza ahantu wereye ko hari ikibazo? Umwami Imana aribaza ngo mbese kino gisiga umunsi kizaguruka bizagenda bite? Ni ukuvuga ngo ikibazo ntabwo ari ukwihutira gushaka izo mbuto nyinshi ku muzabibu. Niho nyiri kuvuga, ntabwo ikibazo kuri icyo gishyimbo cyacu twateye aricyo twayanje n'umuzabibu ari uko kibanza kuzana indabo, kibanza kugira ibibabi, kibanza kugira oya. Ikintu cy'ingenzi gikeneye ni ukubanza kugenzura ahantu kirandiye imizi, ni ukubanza kugenzura ahantu kirandiye amashami yacyo, ni ukubanza kugenzura ahantu imizi yacyo ishoreye. Cyari gifite ahantu heza giteye mu mayogi meza, nibyo gifite ahantu heza gishoreye imizi mu mazi, cyari gifite amahirwe, possibilities zo kwera zarashobokaga, ariko amashami yacyo yararandiye ahantu habi, cyari kiringiye ahantu hadakwiriye kwiringirwa. Umwami Imana kibaza ngo mbese uwo muzabibu koko uzera mbese igisiga n'ibyaguruka bizagenda bite? Wakwibaza ngo mbese uyu muzabibu warabirebaga ko urandiye ahantu hari muri risk cyangwa se hari ikibazo? Ushobora ko warabirebaga aho kuba ko igisiga cyari kigihagaze, cyari kikitonze, ukagira ngo niko bizaguma, ariko ntabwo ariko bizaguma. Imana itugire neza. Ni ukuvuga ngo mwitangirira ry'uko umuntu yubaka ibintu byinshi akeneye kugira ubumenyi bw'ibanze, akamenya ko yubatse ahantu hariho. Inyubako yacu Gakiza ikeneye guterekwa mu kibanza nyacyo cyo kumenya iby'ukuri, kumenya iby'Imana ishaka.
kuko Imana igira ibintu ishaka kuri buri muntu personally. Umuntu wese ukwe Imana ifite icyo imushakaho. Imana itugire neza. Kutamenya bishobora kuzanira umuntu kurimbuka, nk'uko Imana yabibwiye Hosea, ikavuga ngo ubwoko bwanjye burimbutse buzize kutamenya, buzize kubura ubwenge, buzize kumenya buzize kutamenya ibikwiye. Imana yacu itugire neza kandi Imana idufashe. Dukwiye rero gutekereza twitonze uko umuntu wese yagiye ahabwa, kuko kumenya ni ikintu cy'ingenzi kidakwiriye kubura. Kubera ko ushobora kwicara ukubaka, kandi ndacyari ku byerekeranye n'agakiza, ubwo mvuye kuri uyu mugani kugira ngo nongere nkukangure, ukwiriye kugenzura kuko agakiza ubwako ni inyubako. Kuko ngira ngo muzi ko Pawulo yandikira Abakorinto mu gice cya 6 ku murongo wa 19 yababwiye ngo mbese ntabwo muzi neza ko muri insengero z'Umwuka Wera uba muri mwebwe. Donc twebwe ubwacu turi insengero, ariko mbere y'uko izo nsengero zubakwa dukwiriye kumenya ngo mbese zubatse ku ihe knowledge, zubatse ku buhe bumenyi, zubatse ku buhe bwenge, zubatse ku ruhe rufatiro. Imana yacu tugire neza, kubera ko kubaka ni byiza pe. Ushaka kubona umuntu yarubatse yakubaka ukareba ibintu yubatse, bamureba ukabona ukagira ngo akijijwe, bitewe nuko abikubwira, bitewe nuko abivuga, bitewe nuko yitwara, bitewe nuko yifata, ukavuga ati uyu muntu kabisa vraiment nkurikije indangagaciro afite, uyu muntu pe yahuye na Yesu. Ariko nyamara iyo witonze gato ukareba urufatiro rwe, ukareba ishingiro, ukareba ubumenyi afite, hari igihe usangamo ikibazo, ugasanga ntabwo nyuze ku irembo rirasukirwaho kandi akagenda yiringiye ijuru. Ukareba imyifatire ye ugasanga rwose ijuru yiringiye ntago bizamuhira, kubera ko cyane iyo uhuye n'umuntu nk'uwo nguwo uramumenya, umumenyeshwa n'iki? Umumenyeshwa n'irembo yanyuzeho. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yinjiye mu irembo rifunganye ahingukira mu nzira ifunganye, iyo umuntu yinjiye mu irembo rigari ahingukira mu nzira ngari, kuko irembo rifunganye n'inzira ijyana abantu mu bugingo buhoraho ifunganye ari ntoya kandi abanyura nabo bakaba bakeya, ariko irembo ari rigari n'inzira ijyana abantu kurimbukana yari ngari. Ni ukuvuga ngo imyifatire y'umuntu, imyitwarire y'umuntu ihita ikwereka inzira arimo, bikagusubiza ku irembo yatangiriyeho. Imana itugire neza. Urufatiro rwacu rero ruzaterekwa mu kibanza cyo kumenya, kandi iki kibanza cyo kumenya nicyo ngira ngo tuganireho mu kanya gatoya. Rero mbere yuko twitegura kuza ku cyane cyo gikurikiraho, ndagira ngo mbabwire gatoya uko kumenya no kumenya iki. Ese ni bumenyi iki dukeneye? Ni ikihe kintu dukeneye? Ese ubundi bwo kutamenya cyangwa se imbogamizi zo kumenya ubwo bumenyi dukeneye ubundi ni izihe? Nabigenzane kugira ngo mbone ubwo bumenyi. Imana yacu tugire neza. Ni ukuvuga ngo turacyafite byinshi cyo kuganira kuri kino gice kirimo abantu benshi bakunda gutekereza ko ari cyo gice kibanza, nubwo twebwe twamaze kubibona ko atari igice kibanza. Kumenya ntabwo umuntu ashaka kumenya nta nyota. Donc twe turabizi ko atari igice kibanza ku nyubako, gusiza sibyo bibanza, ariko turimo turashaka ahantu ikibanza cyacu kigomba imiterere ubundi mu bwubatsi bw'imihanda bwo bagira ibyo bintu, hari icyo bita base nk'urufatiro, ariko mbere ya base baba babanje gutegura ubundi butaka base izajyaho, ibyo bakunda kwita subgrade. Iyo bagiye kubaka umuhanda cyangwa bari gusiza ahantu umuhanda ugomba kunyura, icyo kintu baracyitwararika cyane, kuko ejo hazaza h'umuhanda hashingira ku miterere y'ubutaka wanyujije uwo muhanda, n'imiterere y'urufatiro ishingira ku butaka ahantu uwo muhanda uzanyura. Reka mbaho urugero gato. Mu minsi ishize muri Kigali bamaze igihe bubaka imihanda, ariko bakubaka ahantu h'ibishanga, marshlands. Mu kubaka mu bishanga rero mukunda kubona caterpillar zikabanza bazita excavator ku bana b'iki gihe biga mu Cyongereza, zirabanza zigakuramo ibyondo bya bitaka byose ahantu hagasigara ari amazi gusa, ukabona bazanye amakamyo yuzuye amabuye manini, ukabona niyo babanjemo. Ari amabuye ntabwo ariyo rufatiro, ahubwo ari amabuye mu gice cyitwa gutegura aho uzatereka base, aho uzatereka urufatiro ruzakurikiraho.
ukabona baranje gushyiramo amabuye, ukabona yamennyeho laterite, bahise bashyiraho cya kintu cyitwa DPM damp proof membrane, cya gishitingi bashyira hejuru kugira ngo y'amazi arimo atazazamuka akajya hejuru muri base akica urufatiro rw'umuhanda. Mu bwubatsi bwacu rero natwe niko bimeze, tugomba gutegura tukareba imiterere yacu, kuko hari igihe umuntu aba afite ubumenyi ariko ubwo bumenyi bukaba ari ubumenyi buhanganye no kumenya Imana by'ukuri, kuko ubwenge bwacu bwa kera n'ubusanzwe buhangana n'ubushake bw'Imana, kubera ko umuntu amaze gucumura ubwenge bwe bwatangiye gushaka kwirwanaho no kwishakira ibisubizo kuruta gushaka umugambi w'Imana kuri we. Niyo mpamvu uzasanga abantu benshi iyo bamaze kugira ibisaga, bamaze kugira byinshi, usanga badatinda cyane ku mumaro w'Imana muri bo, kubera ko bibwira ko badakeneye Imana. Niyo mpamvu mbibutsa kandi mbahendahenda kugira ngo mumenye ko dukwiriye gushaka ubumenyi bw'ukuri cyangwa se ubwenge bw'ukuri, ari bwo bushake bw'Imana kuri twebwe. Ubwo bushake bw'ukuri dufite bwo kumenya ubushake bw'Imana bukadutegurira kwakira ubumenyi bw'ingenzi dufite. Imana yacu tugire neza kandi Imana dufashe aho waba uri hose. Umenya hari ukuntu umuntu agira ubumenyi akumva wenda kugira ubumenyi bundi akumva ni ibintu bidakenewe, cyangwa se akumva ni ibintu bitari ngombwa, cyangwa se ubundi akumva ubumenyi bundi ntago bwabasha kumukura mu bumenyi bundi yari asanzwemo. Ariko ndababwiza ukuri dukeneye kumenya ubushake bw'Imana kuri twebwe, kuko ari rwo rufunguzo rwonyine rwo kubasha kubaka inyubako Imana ikabasha gutura muri twebwe, ariko bishingiye ku kumenya ukuri nyako, kuko ibyitwa ukuri byabaye byinshi n'ibihakana ukuri byabaye byinshi. Umuntu wese basigaye avuga ko ukuri ari uko yibwira, ari uko atekereza mu mutima we, ariko nyamara ntabwo ariko biri. Ibyo ntabwo bikoraho ukuri kw'Imana kuri muri twebwe. Reka duhinire bugufi, turaza gukurikizaho igice cyacu mu minsi iri imbere, tuganira ku byerekeranye n'ubupfapfa bwo kutamenya umugambi Imana kuri twebwe. Reka dushime Imana. Turagushimiye Mwami Yesu kuko ufite umugambi mwiza kuri twebwe. Urimo uratubwira ko kumenya ari ikintu cy'ingenzi, urimo uraduhugura cyane kugira ngo tutaba nka nabwenge, kugira ngo tutibeshya ko ahari mu mezo dufite amavuta kandi nyamara imperezo zarakamye, kugira ngo tutibeshya ko kuhezo tuzahirwa kandi nyamara imbere yacu ari ibyago n'akaga gusa, kugira ngo tutibwira ko nidukomeza inzira turimo tuzabona ibyiza kandi dutegereje ari umujinya. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo ukangure abitwa abakristo bose muri kino gihe, kugira ngo ukangure abatarakwizera muri kino gihe, kugira ngo bamenyere hamwe ibyo ushaka kuri kuko ushaka abantu bose bakizwa bakamenya ukuri. Ndaguhendahenda mu izina rya Yesu kugira ngo ugenderere umutima wa buri muntu, amenye, asobanukirwe kandi agire ishyaka mu mutima we byo gushakashaka ko yamenye ibyo ushima rwose ko umupfapfa muri kino gihe cya none. Urakoze ko dukunda, ubane natwe mu bihe bizakurikiraho, ngo icyubahiro gikomeze kucya Data twese mu izina rya Yesu. Amen.